Nitwa Joel Karekezi, nkaba nkora cinema. Nkaba ndi umunyarwanda ntuye I Kigali, nkaba mfite imyaka 33. Natangiye gukora cinema muri 2008, aho filime yanjye ya mbere yari filime ngufi yitwa The Pardon. Iyo filime yamfashije kuri filime yanjye nakoraga ingi iri hano. Ni filime y'intambara ariko iri baze muri Congo, ariko cyane cyane icyo nashaka gukora ntabwo ari filime y'igihugu gitera ikindi. So nagerageje gukora fiction noneho ishobora kuba universelle, aho abasirikare babiri bashobora gutakara muri zone, mu gace ka mu gihugu bashobora kuba bagiye kurwanamo. Numva mu ishyamba ntacyo kurya kirimo, inzara, ibyo byose, kugenda utazi aho ugana. Numva ni mu buryo buri visuel, numva ni challenge nyinshi, ariko cyane cyane ni filme yo kwimenya ku giti cyawe no kumenya amahitamo y'ubuzima wakora mu gihe kiri imbere, cyane cyane kuberanye n'amahoro muri rusange. Usibye Fespaco byibuze buri kwezi iri mu mafestival arenga 3-4. Muri kwa gatatu nabwo izerekanwa muri UN, muri support ya OIF Geneve. So umwaka wose iri kwerekanwa mu mafestival menshi. Nkaba ndi gutegura indi long metrage mu mwaka umwe cyangwa imyaka ibiri iri imbere, bizaterwa n'uko bizagenda. Ariko ikingenzi ni uko ari filme nifuza kuzakorera mu Rwanda. Icya mbere ni ukudacika intege, ni uko imyaka yose nkoze muri sinema kuva 2009, icyo byansabye nyine ni ukugerageza gukora ibyo nkunda. Ikindi nkagerageza gushaka uburyo bwose bushoboka, ahariho hose hashoboka, kugira byibuze mbikore.